Ubeshya ko ufite umukunzi umwe, uyu nguyu nawe Urandeba iki? Uri kundeba iki? Hey, kabiri. Murakundana? Niko se sister, meruka umutipe twari dufitanye gahunda ya nimugoroba, naho kumbe namwe mufitanye izindi bisi, niyo mpamvu wabyutse. Njyewe namubwiye, njyewe nari nzi ko mukundana. Se muhungu? Ariko sha, mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi, ukaba uri Genda nakurega maye n'amafaranga yanjye ari Aha turashize none. Ni ukuvuga nabaye koko. Bagutabare we, bagutabare we! Kumbe murimo murarwana sha. Muganga, ujye mu rugo rwanjye mwirirwa murwanira hano, ubundi muremyemo mwese. Muceceke, muceceke, cyakwavuga umwe. Bimeze bite hano? Yaraje arambeshya, kumbe na sister amujyaho. Nimumbwe ko muri kurwana iki kirara ngo ni chéri banyu. Iki kirara? Twese tuba ngenda nigendeye, ntabwo nabivamo. Guma hano, guma hano, guma hano. Banywe ikirara gute ako umukobwa uzi ko abantu baremye bati kobwa ngo muwe bimeze bite? Bimeze bite musore? Bimeze bite gute? Banyishe umusore, bari abakobwa nibo babyaye. Abakobwa umenye ko nari bimpitanye. Niba wababyeyi buriya. Ni ibyanjye, ariko byarananiye. Ubu wowe ukiri umusore wari umeze ute musore? Ntabyihorere, njye nari akana kitonda, ariko ibyana birananiye neza neza. Mbese umusore kavuga Ko bamubaganyiriza? Muri bari abakobwa ukunda nde? Cyane cyane uriya munyeshuri. Uriya munyeshuri wawe rero ateye neza, afite ukuntu ateye, iyo umurebye yihita igira gutya. Wa musore, reka mubwire. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye. Uriya Niyahuye. mukobwa, uriya mukobwa uzi ko yishe nyina, ariko ibyo reka tubyihorere. Ariko Uramushaka? Ndamushaka rega, ni mwiza. Wowe kora hano. Ntabona kuba warabyaye neza. So no mukimurira hano cyo cyarananiye neza neza. Apostle, we here. Ntabwo ngo se nyamamagaye njye kwinywera agacupa ujyane n'ubu byarananiye. 200 gusa muze. Njye kwinywera agacupa n'ubu siko byananiye. Oya, si uko nguko tubikora, 200 gusa. Wowe uze duhurire hariya haruguru mu kabare mu kanya gato mu kagoroba, maze ubundi ngo sepere, unywe, uhage. Urakoze, ahubwo kuba unjyane biriya byinazi byose ushaka ko bijyana. Kariya kanyeshuri. Nari Uriya nari munyeshuri ubundi. Nawe ku mugoroba nyine. Ndamubona reka. Sa nari nawe ku mugoroba. Nanjye ubu noneho. Nari. Kuba basore, vayo hano, vayo hano, kuki ubeshya? Ntabwo mbeshya. Ariko se ubundi muze, kuki we n'abari abana bawe mukunda kwambara amarinete? Ariko sha, ni ukubera iki se ntacyo kuri iri zuba rihari wabuzwa iki kwambara rinete? Reka mfite impungenge. Ziki se wakanga? Mwagwaye amaso mwese. Twagwaye amaso, ariko kado We kandi. Ariko kado, uri kubona ngwaye amaso koko? Ubanza ndebe, uri kubona ngwaye amaso? Ndeba neza. Uri muzima musaza. None ni ukwirinda izuba. Ntabwo wambwira ngo wanze abakobwa banjye ngo ni uko bagwaye amaso, dukure ntacyo tuba tubaye. None se ko nta n'umuntu tukivugana, bose baranyanze kuva wa munsi. Kubera iki se? Nta muntu tukivugana, nta mukobwa. Sinakubwiye ngo uzankure nyamunsi hariya? Nakubwiye ngo uzankure. Nyine wowe kugira bicemo, wowe uri muzehe, ndakwemera nyine, ugomba kugenda ukabanshiturira. Ntabwo abana batagendera kuri gahunda. Oya, ugomba kubanshiturira muzehe. Njyewe kamubwire. Iki muzehe? Ntubone ko ni umusaza, njye nazinga. Muzehe, mva ngo Umbeshye nyine ishushanya. wiribikora nk'umuntu waho ngaho. Kubera iki se? Kubera iki?